Mwiriwe. Hanyuma se kuri kwivugisha uko nguko utazi noneho akaga nahuye nako? Woya nagiye nyine, umusore niba yanyobeyeho, niba yibeshye nimero, niba yarakutse muri ture, nimero irayoba inyikubitaho nyine, numva ari kundindagiraho. Ndangije mbanagurutse musanzeyo, sibwo atangiye gushaka kumpebebesha se bikanga, none nkajya amubwira ngo narebe ukuntu yiyaranja nyine anyabirisha bikanga. Ahubwo simbonye agiye kubika nk'isake nkikuriramo akanjye karenge nyine, nkaba nihagarariye ahangaha muri Rusatira mu Kibutura. Woya mitaminira bugufi se nza nkuramutse, urahita unareba ukuntu narwaye inongi, amavunja muri ya myate yanjye yinjiyemo neza neza, simbasha gukandagira. Reka nze ngusange. Ndimo ndakubwira ntiwiriwe. Wiriwe ute? Sha ni uko nguko rero mwanerega bikomeje kuyoberana. Sha byihorere neza neza, burya ngo ribaruwa riraye shahu. Ubone mama yegere data, nta muco urwuho yari yazanye umugabo mu buriri bwe. Ubwo data nawe yahise anyura ruhinga nzima, asanga mama barimo baramuboroza, urwamu nyine rwari rwarenze rugenda rusukuma amabati yenda kuvaho. Nuko data ahita abafata arabanyweza nyine, akajya abasomeshanya abasomeshanya. Sinkuyemo akanjye karenge, mbonye binyobeye se nanjye sinari ntangiye kwikora kugira ngo nanjye data nyine yivure umukwakwa ako gahinda kimare. Ubwo nyine kubera mama yahise avuza induru nyine, abaturage baragira baratabara. None ubu ari data baramutambikanye na mama baramutambikanye, ubwo sinzi noneho ndi buzibambwe nderekeza. Sha naho ubundi njyewe bikomeje kuyoberana kuva cyagi. Noneho ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo nari nujuje imyaka 30 mu kadomo, none irenzeho iminsi ngahe nyine, none nze ngusure. Urunsure? Nyine nze ngwisurira. Nari narigeje no guca imyeyo irarereta, nta nubwo igituma nambuka. Nyine nze ngwisurira. Nari narigeje no guca imyeyo irarereta, nta nubwo igituma nambuka. Wiriwe. Mwiriwe, amakuru? Ni meza. Baguhanuriye si abanyabinyoma basigaye bariho kuri ubu. Ubu ngubu njyewe nimugoroba nahuye n'umuntu, nari ngiye kujya mu butayu, ahita amanurira arambwira ati uraza guhura n'umuntu wambaye nk'ikiyongoyongo neza neza, umeze nk'ikiramanyi kirinda ibishyimbo ku gasozi, umeze nka cya kindi bambika imyenda bagira ngo bagurishe. None turahuye, ariko nk'uko nta mumaro ujya uva mu kiramanyi, n'ubundi ndi kubona nta mumaro uri buze kukuvamo. Nese urumva yambeshye nyine? Aho utari ikiramanyi se ni Bose wataha ugatuka umuntu, uzi ko urabuze uri bumbuza appétit, taha. Ese niriye. Wariye ukandeka? None ntabwo wajya kwicara iwanyu? Nicara se hari intebe ya sihari? Oya, sindi busubireyo rwose, oya. Ushobora kuntera korera, nibyo ni ibi bajya bavuga. Wereka ibintu tubigenze gahoro. Ehe, sawa, ngaho taha neza ku ntebe. Reka nkubwire ikintu gitumye. Mbwira ndakumva rwose. Yesu wera, Yesu wera, Yesu wera! Bajya bavuga ngo umwuka urahaza, ahubwo umwuka uranabyibuha.